Yaman, yaman, ndabasuhuje kandi mbifurije ikaze nanone ni kuri wa muyoboro wanyu cyangwa se umuyoboro wacu ubagezaho amakuru atandukanye hirya no hino ku isi muri politike, mu myidagaduro ndetse n'andi makuru atandukanye. Mukaba muri kumwe na Arseni Eric nkaba ndi umunyamakuru ukorera kuri Byagutwika TV. Nkuko nabasezeranyije nzajya mbagezaho amakuru atandukanye. Nkuko mubibona mbajanye mu mashyamba ya Congo ahabera imitwe itandukanye, imitwe y'iterabwoba. Mbere na mbere ko ntangira inkuru, dore ko nifashishe ingero zitandukanye ndetse na Manishimwe akaba twabifatanyije, ndagusaba gukanda subscribe, ufata umunota umwe unkandire subscribe. Nifashishije abantu batandukanye bo mu Rwanda ndetse n'umunyamakuru wabisobanuye neza, ariko mfata umunota umwe unkandire subscribe, ukande like, wandike comment ku byo wifuza ko twakora cyangwa ibyo twavugurura. Nibikunda ukore na share mu nshuti zawe. Urabakoze cyane kubera aho tugeze, nimwe muhatugejeje, muraba agaciro kuri twe. Amakuru mbazaniye ni amakuru amakuru umutwe wa FDLR ukoresha amayere yose ukoresha kugira ngo bigarurire abantu, kugira ngo ibone abasirikare benshi. Ariko na Leta y'u Rwanda ivuga ko bamwe basirikare bari mu mashyamba, bishobotse washobora agacika agataha, ashobora gutaha mu gihugu cye agakora agateza imbere igihugu cye aho kugira ngo abari mu mashamba ari kubonerayo ibintu bitandukanye kandi bitari byiza, kandi dore ko bamaze mu mashamba imyaka myinshi itandukanye. Leta y'u Rwanda ikaba ibashishikariza ko abashoboye batakanye n'abatashi babayeho neza, ndetse nibo banatanze ubuhamya muri iyi video. Reka twumve icyo kiganiro, ndagaruka mu kanya mbasezera. Sawa sawa. Ayo madini, ayo madini.
amasengesho n'ibyo bindi byose n'igisho zose babaha usanga zaratumye batana andi makuru abagize umutwe yombi w'inteko ishinga amategeko bakiriye raporo y'ibikorwa by'urwego rw'umuvunyi basaba ko inzego za leta zarushaho gukemura ibibazo by'akarengane na ruswa umuvunyi mukuru Mireille Madeleine yagaragaje ko inzego zikwiye kurushaho gukora igenzura kugira ngo abaturage bahabwe serivisi neza uko bikwiye duha raporo kwa perezida wa repubulika hari ibibazo bikomeye usanga bimaze n'igihe kirekire inzego imwe ari nk'agaterankazamba urwo rero ruteranye ariko mbere yuko rugenda kwa perezida ubundi duhamagara inzego tukazihuza ibyo nababwiraga bya twagaragaza muri raporo yacu nk'abo bantu bafashe ubutaka batujya bagahaga kuri kampani kampani ikabyandikaho ikabitanga nk'ingwate muri banki umubyeyi akaba agiye gutera isuku niyo mpamvu rero tuvuga ngo ikindi no kuvuga ngo ibibazo kuki bitinda ubundi twabona ko buri kibazo cyangwa buri guhabwa igihe cyo gukemurwa bikajya ndetse no mu mihigo y'inzego twabona ko ni ngombwa yuko mu nzego haba mu kuvuga ngo gukemura ibibazo by'abaturage mu gihe kingana iki no muri za service chat cyangwa se urutonde rw'imirimo ikorerwa mu nzego ikajya igaragaza buri serivisi zitangirwa niyo mpamvu ngo ngiye kwaka cyangwa cyo kubaka gitangwa mu gihe kingana iki bigitangwa bigenda gute iyo bigenda gute igakorwa nyine kuvuga ngo hari ushinzwe kugenzura ibyo byatanzwe utabikoze byagenze gute bikaba byanditse hakaba noneho n'ubugenzuzi ubugenzuzi ni ikintu cya ngombwa ko buriya abantu bakoraguye nta muntu uvuga ngo yewe bimeze bite byaba ikibazo usanga rero ngo bakeneye n'ingufu mu bugenzuzi haba mu bugenzuzi bw'inkiko haba mu bugenzuzi n'ubundi bugenzuzi bw'umurimo mbese ahantu hose n'inzego zikuriye izindi zikazigenzura kuvuga ngo ngewe ushinzwe inzego z'ibanze ngewe ushinzwe ikigo runaka kugira ko wagutekereza ushingano gute niyo mpamvu rero n'ubugenzuzi ari ngombwa ushyira ingufu mu bugenzuzi kugira ngo niba ibibazo tuvuga ngo byaruswa buriya urebye nk'ubugenzuzi rero mu mutwe nko mu myubakire cyangwa se mu bijyanye na bikorwa remezo haba hari abagenzuzi kuvuga ngo icyangombwa cyatanzwe kigomba gutangwa igihe iki kwitatanzwe raporo zikorwa n'ubugenzuzi ubundi bukorwa na leta jenerali ubundi bugenzuzi bukorwa n'urwego rw'umuvunyi ubugenzuzi rero ni ngombwa aho tugomba gushyira ingufu mu bugenzuzi harimo no kubaza gushimira birumvikana aho ni naho dusohora ijinga nkunda tubashimira ko mukomeje kubana natwe jean damascene imana ishimwe ndagushimiye wowe urebye iyi video ikarangira ariko mfasha unkandide subscribe kugira ngo channel yacu itere imbere igere aho igera murakoze cyane